umpe Bibiliya kuko ari inezeza. Umpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo. Tugeze mu mwanya mwiza wo kwiga Bibiliya muri gahunda yo gusoma igice kimwe ku munsi. Muri iki cyumweru tuzasoma imigani igice cya 25, 26, 27, 28, 29, 30 na 31. Imana izatuyoboze Mwuka Muziranenge. Igice cya 25. Imigani yakusanyijwe na Hezekiya. Hashize imyaka 270 Salomo apfuye. Hezekiya yategetse Ubuyuda, maze abwira abantu be kwandika indi migani Salomo yasize avuze kugira ngo itazibagirana. Imana iduha umwete wo kwibuka amagambo yose abanyabwenge badusigiye. Iyi migani itwigisha kutifatanya n'abagome, kutihutira kuburana n'abandi, kudatsindwa bakaguseka. Igice cya 26. Imiterere y'umupfapfa n'umunebwe. Kuba umupfapfa ntibikwiriye, ni nko kubona urubura ku izuba. Umuvumo w'ubusa ntacyo utwaye, ni nk'igishwi kijarajara mu kirere. Utuma umupfapfa aba yiruhiriza ubusa. Umunyabute akora mu isahane akananirwa kwitamika. Imana iduhe kumenya amahirwe yashize mu biganza byacu, maze tuyabyaze umusaruro. Igice cya 27. Gutegura ahazaza. Ntukiratane iby'ejo kuko utazi uko bizamera. Ntukihimbaze, ahubwo ureke abandi abe ari bo bagushima niba wakoze neza. Ntukagire uburakari butazatuma ucumura, ahubwo kugira ngo ahazaza hazabe heza tujye tugira amakenga. Kandi Salomo yongeye aravuga ati ntukareke inshuti zawe. Igice cya 28. Imigisha izanwa n'ubwenge. Umunyabyaha ahunga ntawe umwirukanye, nyamara umunyabwenge ahorana umutekano. Uwirengagiza amategeko aba abaye ikivume. Ubwenge burakiza, buratabara, buhosha amahane, kandi butuma twiringira Imana. Uha abakene ntazakena, ubirengagiza azahaga imivumo. Ni igice cya 29. Abayobora n'abakorera abandi. Muri iki gice tubonamo ko uhabwa inama ntaziteho ahura n'akaga. Ukunda ubwenge we yanezeza ababyeyi be. Iyo umutware yumva amagambo abamukorera bose abafata nk'abamwanga. Urenganura abakene azagubwa neza. Muri iki gice avuga ko ndetse n'umugaragu ubonye uburere bwiza ahinduka umwana mu rugo. Igice cya 30. Imigani ya Aguri. Muri Isirayeli Imana yari yarahaye abantu benshi ubwenge, harimo na Aguri mwene Yake. Aguri yaravuze ati sindusha abandi kujijuka. Abanyabwenge bose barangwa no kwicisha bugufi, naho abapfapfa bamamaza ubupfu bwabo. Aguri arakomeza ati Mana ntungire umukire cyane ntazirata, kandi ntungire umutindi ntagayisha izina ryawe, ahubwo uzampe ibiringaniye bizatuma nkumvira. Imana twese duhe kwihesha icyubahiro. Imigani igice cya 31. Betisheba agarutse mu migani. Iki gice kitwereka ko umwami Lemuweli wigishijwe na mama we amagambo y'ubwenge. Uyu ni Salomo witwaga Lemuweli, kandi mama we ni Betisheba. Betisheba nubwo yari yaragize amateka mabi, yabwiye umwana we Salomo ati uzaburanira abatavuga kandi ibisindisha ubihe abenda gupfa. Umugore mwiza arusha izaba agaciro. Akora cyane, atanga amategeko ateza imbere umuryango, kandi umugabo we aramwizera. Umugore wubaha Imana niwe uzashimwa. Muri iki cyumweru cyose Imana izakuyoboze Mwuka Muziranenge.